Meze nabi. Umeze nabi. Nsigaye njya ku muhanda ngashaka icyana, ngatanya nikumbata kuko mba nakibuze. Ibyo hano biburira he? Kandi njya ku muhanda nkabibura. Ese ubundi ruriya runtu muba mukurikiye wagira n'umwe w'agacuma? Agatuma mwana uzabaze papa ukuntu ruryoha ruriya runtu. Ntacyo hasi. Umugabo wagezeho nagaruka. Nagaruka. Ubwo bimeze nk'umusaza ku nkono y'itabi. Yes, cyangwa bikaba binabirusha. Rubanda bagira ibyo bakunda. Buriya ni ubundi buzima, kwigira ukakinyonganyonga nyine se si ubizi? Ni ubundi buzima. Cyane. Niho wenda ndamutse muhuye n'umukobwa, niyo yaba ari indaya nayiguza yanjye, nuko yigeze ku buriri erega nkayibwira ati: "Tandaraza." Agitandaraza nakwitamo igipfunsi. Ndavuga ati wakubitamo umwuko wawe wanga igipfunsi. Ruriya runtu nge ejo bundi hari ikigore duturanye cyari kigiye kunyara, hagiye nitsiba mu mukingo ngiye kwahira, tandaraza kubona mbona ibizi birasohotse, ngira ngo ni Nyabarongo imenye nyamuka ngo wakagabo. Nyaramukanwa none. Wewe gutumiranye. Asebe n'ubu hari hava amaside. Ubu reka amagambo Amaside makeya. ziteye ubwoba. Wambwiye ngo ntabwo wemera, nzi ahantu biba, tugende nk'ako ibifite amanyashi mva kutemera atavuga ko kweto wihaye. Hari ukuntu njya numva ngo barahinesha, njye nakorera inyuma ibyo gukorera imbere, kuko uriya runtu ntabwo naroya mu maso. Inyuma ni mu kibuno. Ni mu kibuno. Tugende ureme ugezeyo wakagabo, wenda kumenya waba batikoreye. Ariko urabinyigisha barinda kujya gutikatika. Igihe tutabonana wabaga hewe? Shana nabaga mu mujyi. Habe no kwitaba phone. Sha, nagezeyo telefone yanjye barayiba, ubu naraswapishije nyine, nawe urabyumva. So tuvuge yuko nta nimero yanjye uzi mu mutwe ngo Sha, narazibagiwe. Basi wenda ujye umpamagara ibaze. Nari maze iminsi myinshi cyane hataboneka nyine, nari ndi mu Akazi bintu kari gusa. karakwishe. Akazi ko kagenda na buri munsi. Sha, akazi ko kaba kica abantu ukora muri iyi minsi. Urubyiruko nyine tugomba gukora cyane dufite intego kugira ngo No tugire icyo kwiga nyine tugezaho. Nabyo mutwe uba wa Sha, birumvikana, biranumvikana nubwo nakurenganya, birumvikana. Nawe se wowe utambwiye bimeze bite? Sha, njyewe urebye inyuma meze neza ewa. Ariko imbere wapi? Imbere ho bana yanjye, reka dufite umwanya uhagije nakubwira. Mbona Mu kibuga z'abakobwa beza. Twabura kuramuka gute se mukarage we? Ujye ku muhanda ne murifata mukabwira umuntu ngo mukarage, wowe uri kubona uri inzobe. Ntabwo turi ibiraya we, ntabwo turi ibiraya. Ariko muri gusa nka Tuzamubwira wowe w'inzobe ugiye kunya kuba toilette unyakawungu cyangwa unyamabya. Byashoboka. We, ariko nanone we oya. Marinda. Si byo kuvuga ngo ni n'inzobe, ndi kubona ari igikara, ariko we njye nshobora kuba ndi igikara, urumva? Ariko we uramutse ubaze n'inyama ye ntabwo wasanga ari umutuku, kuko wasanga ari igikara. Igikara wasanga ari umuhondo. Nawe yaza ari Yewe umuhondo. bya mukarage. Tugabanye ibiganiro, mushaka angahe? Angahe y'iki? Ntabwo muri indaya. Ntabwo turi Wowe ibiraya we. dusomyemo ku gahanga kacu kutubona. byanditseho amazina. Umuntu wese wambaye ipantaro aba ari inzobe, aho wahishe niho dushaka kureze. Uhashaka icyo wabitsemo iki hano? Imyambarire yabo Ubundi hari ahantu irakemangwa. Uzabaze twe n'abaginga mwabaginga. Kandi nyine nakubwiye ngo ruriya rusebe. Ubundi iyi misebe, iyi misebe. Ubundi wowe ibyakuzanye, wowe waje tuzi neza cyangwa waje? Waje uje gukora. Nzi ko muri iyi miraya ufite imisebe minini nyine yabananiye ukuntu. Iyo urusebe umuntu yanarupfukana ntose, ntabwo ujya ubona muganga ibisupanete ashyiraho n'ahantu abishyiraho, ariko bigenda. Ushaka no kuba wabyihagaze wagira ngo bizikira. Ariko wigeze ubona ku gahanga kacu handitseho ko turi indaya? Niyo murenze indaya amasire yawe. Mari cece kamwami. Harenze no kuba basire yawe. Ariko se ko ndumva muratongana, bite byanyu mwe? Ntabwo uzi muze ibi bihugu. Muzehe nisiko. Ntabwo ndiswe ngewe. Njye ndi muzehe wa muginga. Ariko ibicucu mwe mugeze aho mutuka umusaza. Kiriya kintu. Ubundi baraboroye baba cyangwa Ahubwo abaturage. nimwe boroye bako barakubyaye cyangwa Njye barayoroye. baraguteye. Igisiga cyaraturaze iki? Hari igisiga cy'igikona hakavamo agaca. Ese umuntu Ushatse kuvuga iki? Umuntu ni Naho ubundi igisigo. njyewe nari nakubwiye ngo ubundi ibi bintu njyewe ntabwo njya mbijyaho. Nakubwiye ngo nabonye ururi gushirira havamo Nyabarongo, urumva rero njyewe naba nigendeye da. Wa mwana we, wagenda utagenda ndahava Isheni bimaye. nyine genda. Ndahava bimaye. Genda. Ngaho komezanya n'iyo misho bateye imbere. Genda, ahubwo nacyo wakagombye kukijyana ubundi cyo Ni mpaka mumaye iyo misebe nkayitikaguraho nkumva ukuntu bimera. Binakureshya. Nari. Bayi ngo nyitikagure Nta nyine. bisebe dufite turi bazima. Ariko ubundi wagikoma tukazakishyura tugaruka. Wambwira ibyo twagukubita ureba gutya. Mwakubise bangaye mwemwe. Ceceka. Mwe mwana. Atari wowe bro. Ceceka muhirime. Amuhirimbira umenye undi. Ibisebe yanyu nawe mugize. Asemani wagabanyije amagambo ukajya ubundi. Asemani ubundi wowe kutunyuraho nkaho utatuzi unyura no hagati yacu. Tuziranye rwose niba Nibicira amafaranga yanjye mani. Njyewe muri mako muri abantu bajya basara njyewe muri Nishyura amafaranga yanjye. Kabaye n'izina nyine winiga. Ndashaka ko unyishyura amafaranga Waretse kuniga, waretse kuniga, bro, wabonye ibintu uri kunkura, oya oya njyewe yanjye. Ese ko umufata oya wo kuri njyewe wamba barika. Amafaranga y'abantu.